kuva muri Kiyovu ujya muri Musanze muri Musanze byifashe gute mu majyaruguru bimeze bite ya nibyo koko muri Musanze ameze neza murabizi ko ni umwe mu ntara zigize igihugu cy'u Rwanda hari abanyarwanda aho bakunda umupira hariyo abantu bakunda umupira ariko Musanze ni heza muri rusange muri byose kuko byose murabibonera igihe Musanze irutse kongeramo aba ingufu mu bakinnyi igura abakinnyi igura Saddam ndetse yongeramo n'umutoza mushyashya bimeze gute kuri ubu ngubu n'abantu bumaze kumenyerana umwuka umeze gute muri Musanze nyuma yuko abo bashyashya biyongere nibyo koko umwuka ni muzima tumaze kuzamura urwego rwacu bitewe n'abatoza twabonye bafite urwego rwo hejuru bari professional hari ikintu cyahindutse ubushize na urebye na kipe twari dufite ariko twari dufite umukinnyi ku mukinnyi ugasanga tumo turakora nk'umuntu ku giti cye ariko nawe twakoraga nk'ikipe ariko ubu ngubu dushyize hamwe dufite umwuka muzima Musanze ku ngubu iri ku mwanya wa 13 ku rutonde rw'agateganyo ni iki mwizeza abanyamusanze ni iki mwizeza abafana banyu muri rusange koko turabakinnyi twariyongi bongeye imbaraga mu ikipe twazanye abanyamahanga haniki koko tumo tugenda tumenyerana ariko nago nakwizeza kuko nari imana mubwire ngo ejo bizagenda gutya ngo bizagenda gutya ngiye cyo na butumwa natanga nuko badutegereza bagiye bareba ibyo dukora hari byo bazagenda babona abo ubwabo nibo bazagenda bajajinga burya akenshi abanyarwanda usanga kumva bavuga ngo ngo umuntu yarashaje ngo yakinnye kenshi cyane nahagarika umupira kuki ubundi utahisemo guhagarika umupira ukiva muri Kiyovu gahita uhitamo kujya muri Musanze FC ntago icyo navuga imyaka ni umubare ariko niba hari w'igipimo gipima imbaraga z'umuntu yabakizana kuko aho ngaho bavuga n'ubapimisha ijisho ariko ntago baba babihagazeho bo icyo nababwira bareba ibyo umuntu akora ahubwo nibite kubyo bumva bareba ibikorwa umuntu akora bareba iki yani numva ko nanjye nashaje nzavamo ni numva ko imbaraga zashanye nzavamo iyo mugiye imbaraga zitarashira nabo navamo nzagumya nyine kuko murabyumva n'abageza mu 40 n'ingahe ni 3 kandi ukantu wacyakana kandi ukantu wacyashoboye rero twe nibyo twishyiramo twari turebye ibikorwa hanyuma nituma kubona ibikorwa tubone gucira imanza abantu Navuga ko Ndoli yakurikiranye umupira kuva kera umupira w'u Rwanda by'umwihariko uduhaye inyishusho cyangwa se uduciriyemo muri makeya ubona umupira w'u Rwanda uva hehe ujya he urasubira inyuma uratera imbere hari aho wenda bigenda gake abantu bakongeramo we nk'umuntu wakurikiranye kuva kera ubibona gute nk'umuntu wabikurikiranye kuva kera koko urumva imyaka yashize ni imyaka yashize hariyo twagezemo biba byiza ubu ngubu noneho turimo turajya imbere turimo turareba ibiri imbere noneho koko nibyo umupira wo mu Rwanda ya sinavuga kuri matera imbere ahubwo urimo urasubira inyuma ho gatonya bitewe n'uko hari abanyarwanda babo barebaga zazamu barebaga iki ugasanga n'abari mu mpande n'impande barareba umupira ariko ubu ngubu nabiriho ni ukuvuga ngo ni ikintu cyavuyeho kandi ni ikintu abantu bishimiraga kandi ntabwo byabuzaga abafana kuza kuri stade ariko ubu ngubu iyo urebye usanga abafana bamwe baravuyeho ugasanga iby'imipira bamwe batabizi n'iki mbega utuntu nk'utwo tw'udutayi nitwo tugenda twica umupira wacu kubera yuko ntabwo utuntu tw'udutayi nitwo tugenda twica umupira wacu ntabwo ari ibintu bikomeye cyane cyangwa bihambaye n'utuntu duto dutonya ugasanga ari nibyo bimwagenda byica umupira wacu ariko ubu ngubu bijyanye n'imikinire koko kwabona ko azamu wa mugani nk'uko narimvuze nanitaye kuri azamu mu gihe yari hari abakinnyi benshi basohotse bajya hanze ariko ubu ngubu sinizeye ko hari abo tuzasohora barenze sinzi ko hari abo tuzasohora ni bakenya cyane kurusha umwaka ushize cyangwa imyaka ishize azamu ihari kwa kuba babashaka kwigaragaza n'uwajyaga gukina wese agenda avuga ati reka ngende kwa ko televiziyo ihari n'ibindi byanjye biragaragara n'ejo bazongera babibone n'ejo ngiye babisubiremo ya cyangwa se umuntu yashaka n'izo video n'iki bizikaboneka ariko ubu ngubu umuntu ashaka kubaza se ufitiye match runaka ashwida ku YouTube akantu gatonya ni ibitego bikarangirira aho ngaho
no kuvuga ngo rero dukeneye ibyiza nkuko muzee wacu bitwifuriza Kagame kuri ndore kugitike ahageze ubu ngubu kariyeri ndende arayishimira cyangwa se ahageze ubu ngubu arahishimira birahagije kuri we ngenda nyuzwe nanyuzwe nibyo nabonye mu mupira w'amaguru nanyuzwe nibyo nagezeho mbega ndanyuzwe amahirwe narayabonye mesh ariko akagira ahantu agarukira kubera yuko urabona burya abazamu ntabwo bakunda gusohoka cyane abari gakenya bakunda kuba ari abene igihugu akunda kuba ari abene igihugu akenshi cyane no mu bindi bihugu muzagende mureberaho ari abene igihugu kugira ngo usohoke rero ntabwo biba byoroshye kubera ko n'igihugu nacyo kiba gishaka ko cyabona umusaruro w'abazamu kugira kibona abo uzakoresha mu ikipe y'igihugu cyangwa se ya mu ikipe y'igihugu ahanini rero iyo ugira umunyamahanga biragorana cyane ubona ari iki kibitera ni uko hatabaho kubagaragaza cyane cyangwa kwigaragaza cyangwa se wenda amashusho ntabwo bagaragaza cyane wenda tuvuge ko abantu kugira ngo babone ko wenda bitwaye neza ni iki ubundi gituma abazamu batagera ku rwego rwo kujya gukina hanze keko ufite tari irenze iyo ufite imana irenze nibwo akenshi bikunda gukunda ariko iyo nta consistency ugira biragorana cyane biragorana ariko muri kariyeri yanjye amahirwe narayabonye barabizi nabo narayabonye ariko club rimwe na rimwe kanga kundekura kwa yuko yari nkeneye kandi ikipe y'igihugu nayo yari nkeneye ugasanga niyo mpamvu atakunda kundekura ngo ngende ubu nanjye nako kuba narabaye mu pro yakwa ko izo mayizi ayo mahirwe narayabonye ariko ntabwo kariyeri yanjye ntabwo irarangira mu mupira w'amaguru kuko hari ibindi neganya kuko ndateganya kwinjira mu by'ubutoza ariko 2030 aho ngaha niho mfite target nanjye wenda tubwire muri make abanyuze mu makipe menshi abanyuze muri polisi kivu aperi banyuzemo muri iyo myaka yose tubwire wenda muri make abakinnyi baguhagaze imbere cyangwa se abadefanseri baguhagaze imbere ukabumva wenda uvuga ati ndugariwe nta kibazo izamu ryanjye mfite abadefanseri bamagaze imbere bahagaze neza ya mbere kamemu ni aperi kubera ko aperi yari igihe nari nyirimo yakundaga kuba ifite abakinnyi beza b'abanyamahanga mbega babandi nawe wakigiraho babandi waboneraho ya mbere ni aperi ya kabiri ni kiyovu nabavuga harimo nk'urugero ni benshi guhera kuri katawuti bane beza hari mbuyi tuwite hari uwo bita sadu hari na Placide Rwabuhihi na Karera abo ni abadefanseri nakunze cyane mu mikorere yanjye nabo kwa yuko relationship yanjye mbega yarumvikanaga ibyo nababwiraga barabikoraga kubera ko baranyumvaga burya umuntu akunda umuntu umwumva nanjye ibyo bambwiye nkagerageza kubikosora kubera ko ntabwo baninyaga cyangwa se ngo babe bagira icyo bamisha abo badefanseri ko ari bane hari sadu hari Butuite hari Placide hari na Karera Ndore tuzamubona mu mwuga wo gutoza muri 2030 gutyo tuzamubona gutoza abanyezamu n'ubundi nk'uko nawe uri umuzamu cyangwa tuzamubona atoza muri rusange nzatoza rusange kubera yuko abatoza benshi nagiye mpura nabo bari abazungu bari abanyamahanga hari byinshi nagiye mbakopereraho kandi ngomba kuzasangiza kuri bari barumwe banjye by'abazamu byose nabivuga kuko iyo ni impano navukanye ndayifite no kubatoza niyo namfutse amaso cyangwa ntabona nabatoza kubera yuko ni ibintu bindimo ariko ntabwo ari byo nzakora ntabwo nzabyitaho cyane kereka bibaye wenda ariyo ntangiriro yanjye yo kugira ngo ninje muri kariyeri y'abazamu aho nibwo nabikora ariko intego yanjye ni ugutoza ikipe yose squad yose Nyandwi Saddam nyuma yo kuva muri Rayon Sport ukajya muri Musanze Musanze bimeze bite mu majyaruguru bimeze bite ubundi Musanze tumeze neza narashitse imbeho nyinshi ibiki ariko nabashije kumenyera bimeze neza cyane wasanze umwuka umeze gute muri Musanze ikipe imeze ite bakwakiriye gute
ikipe imeze neza bakinyi bose nagiye yo twatuziranye so bamfashe neza mbese nta kintu banyimye kiriri gisanzwe nacyo ubundi duciramo muri makeya muri Musanze ufite yo imyaka ingana gute mwemeranye iki uzamara igihe kingana gute muri Musanze nzahamara he imyaka 2 n'igice twumvikanye so arakane nakantu banyemereye bazamfashamo no mpamvu nabashije kuhasinya na gakinimba atari ibanga ntabwo ari ibanga tu n'ukuntu maze gukura ibiki nshobora kuzana umufasha ibiki so bamfashije kumbwira ko bazamfasha muri icyo kintu sada uvuye muri Reyo ugiye muri Musanze nuhe mukinyi uzakumbura muri Reyo wari inshuti yawe bikomeye cyane mukinyi nawe kuzakumbura cyane yaragiye ni Sarupongo so ubu niye tusigaye n'abandi bose n'inshuti zanjye so ndabakundana n'ubu ndabazirikana buriya ndi umureyo nanjye buriya Sarupongo ni wa muntu ansangaga mu cyumba aho ndi so agashyiramo imiziki tukabyina ibintu nk'ibyo tu ndashimira mutoza Minaeti niwe yabashije kunyinisha niwe yaranzi buriya so niwe nabasha gushimira cyane buriya abandi boho barazaga so ariko ntago banyinisha uko mbishaka ariko nabo barabatoza beza buriya ari impamvu bari bayifitemo kutanyinisha icyo nababwira ni ukunshyigikira ko banshyigikiraga bakamba hafi si ukubona ngo ngiye muri Musanze ngo banteye amaboko ibiki bambe hafi kuko nanjye ngiye kwerekana ibyo nari mfite ibyo nterekanye muri Reyo so ngiye kugira ngo nzamure urwego cyane kugira ngo shike nanjye nsubire muri nasiyonali niko navuga.